Ndagusuhuje wowe unteze amatwi, ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bubane nawe. Dukomeje gusoma Zaburi ya 45. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye, tugushimira cyane yuko uhodana natwe kandi ukatugenera buri kimwe cyose gituma turushaho kumenya urukundo rwawe. Ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, Umwuka wabane natwe kandi adushoboze kurushaho kugukunda. Ngo dusajye mu izina ryawe Yesu, amena. Zaburi iyahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga, ijwi ryitwa amarebe. Ni Zaburi ya bene Kora yahimbishijwe ubwenge. Ni indirimbo y'urukundo. Umutima wanjye urabize usesekara ibyiza, ndavuga indirimbo nahimbiye umwami. Ururimi rwanjye ni ikaramu y'uwandika vuba. Uruta ubwiza abana b'abantu, ubukundiriza busutswe ku minwa yawe, nicyo gitumye Imana iguha umugisha w'Iteka. Wantwariwe, ambara inkota yawe ku itako, ambara ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe. Ugenda n'icyubahiro uri ku ifarashi uneshe, urengera ukuri n'ubugwaneza no gukiranuka, ukuboko kwawe kw'iburyo kukwigishe ibitera ubwoba. Imyambi yawe iratyaye, amahanga agwa hasi imbere yawe. Imyambi yawe iri mu mitima y'ababisha b'umwami. Mana, intebe yawe ni iy'iteka ryose. Inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni y'utwara agororoka. Wakunze gukiranuka wanga ibyaha, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ukurutisha bagenzi bawe. Imyenda yawe yose ihumura ishangi n'umusaga na kesiya. Inanga zo mu mazu yubakishijwe amahembe y'inzovu zirakwishimishije. Mu bagore bawe b'icyubahiro harimo abakobwa b'abami. Iburyo bwawe hahagaze umwamikazi yambaye izahabu yavuye Ofiri. Umva mukobwa, utekereze utege ugutwi kandi wibagirwe ishyanga ryanyu n'inzu ya so. Nicyo kizatuma umwami akunda ubwiza bwawe, kuko ari we mwami wawe, nawe umuramye. Kandi umukobwa w'Itiro azazana impano, kandi abatunzi bo mu bantu bazagusaba kubahakirwa. Umukobwa w'umwami uri mu kirambi afite ubwiza bwinshi, imyenda ye iboheshejwe izahabu. Ari buzanirwe umwami yambaye imyenda idaraje, abakobwa bagenzi be bamukurikiye bari buzanwe aho uri. Bari buzanishwe umunezero n'ibyishimo, binjire mu nzu y'umwami. Mwami, mu cyimbo cy'abasogokuruza bawe kizasubiramo abana bawe, nibo uzagira abatwari mu isi yose. Nzibuka izina ryawe ibihe byose, nicyo gituma amahanga azagushima iteka ryose. Uwiteka ahira ijambo rye. Psalm 45. For the director of music, to the tune of lyres of the sons of Korah, a maskil, a wedding song. My heart is stirred by a noble theme as I recite my verses for the king. My tongue is the pen of a skillful writer. You are the most excellent of men, and your lips have been anointed with the grace, since God has blessed you forever. Gird your sword on your side, you mighty one. Clothe yourself with splendor and majesty. In your majesty ride forth victoriously, in the cause of truth, humility, and justice. Let your right hand achieve awesome deeds. Let your sharp arrows pierce
the hearts of the king's enemies. Let the nations fall beneath your feet. Your throne, O God, will last forever and ever. A scepter of justice will be the scepter of your kingdom. You love righteousness and hate wickedness. Therefore, God, your God, has set you above your companions by anointing you with the oil of joy. All your robes are fragrant with myrrh and aloes and cassia from Paris, adorned with ivory. The music of the strings makes you glad. Daughters of kings are among your honored women. At your right hand is the royal bride in gold of Ophir. Listen, daughter, and pay careful attention. Forget your people and your father's house. Let the king be enthralled by your beauty. Honor him, for he is your Lord. The city of Tyre will come with a gift. People of wealth will seek your favor. All glorious is the princess within her chamber. Her gown is interwoven with gold. In embroidered garments, she is led to the king. Her virgin companions follow her, those brought to be with her. Led in with joy and gladness, they enter the palace of the king. Your sons will take the place of your fathers. You will make them princes throughout the land. I will perpetuate your memory through all generations. Therefore, the nations will praise you forever and ever. May God bless you.